bakiriyaringa bati mugende kabisa. Abasore b'amagaju uravuga bati rero nta mpamvu yo gusoza igice cya mbere dutsinzwe, yego reka twigaragaze tubatungure. ubwo rero amagaju barakomeza kugenda bihagararaho kugira ngo byibuze bakomeze baryame kuri rinota rimwe ry'iki gice cya mbere. iminota 3 batwongeyeho yarangiye, iminota 3 baduhaye yarangiye. Ikipe y'amagaju ibona ni kona bajya kwitera, ntekereza ko ari nayo mahirwe ya nyuma cyane kabisa. Muzamu nawe yagiye gutsinda, Clement nawe yagiye gutsinda aba ngaba ko atasoreka. turebe kona y'amagaju hariya. Amagaju bavuga bati byanatubera kujya kuruka twatsinze cyane. Atansiyo bayikaraze, sifuza ati mwe atansiyo yayizamuye, bakura neza cyane hariya. Arirari aragucenga neza cyane hariya. Ninde atansiyo umusifuzi ati mujye kuruhuka. Igitego kimwe kuri kimwe amagaju ari Hilal half time cyane. Ni gutyo igice cya mbere kirangiye, Hilal igenda yigaragaza hariya mu karere ka Huye ahari kubera uyu mukino ukomeye cyane. N'umukino w'ikirarane y'umunsi wa 21. Ikipe ya Hilal yasuyemo ikipe y'amagaju ayivarira Kipasi Govinda. turahanga kugira ngo ibintu byose bigenda bimera neza cyane. ubwo rero abo turi kumwe mu buryo bugiye butandukanye, abo turi kumwe kuri YouTube, ibitekerezo byanyu rwose ndagenda mbyakira kugira ngo tugende tuganira cyane. Abaguhirwa Jean de Dieu amagaju yacu, Imana izadufashe nta manuka. Urakora iki rero kugira ngo atamanuka? Imana kugufasha ni kimwe, ariko wowe urakora iki? wowe urabigenza ute rwose, urabyifatamo? ubwo rero igice cya mbere cy'umukino kirangira n'iminota baturebera uburyo gutyo rwose. ni match iri gusifurwa na Ishimwe René ndetse uraninde ni Mugisha Bonheur Fabrice, sifuzi wa kabiri w'igitambaro, ndetse umusifuzi wa mbere w'igitambaro akaba Arise. ni ibitego bibiri Salah Ardin yatsindiye Hilal, ndetse Rwema Musa yishyurira ikipe y'amagaju. ni umukino uri buze guhindura ibintu byinshi ayivaniye, uko iyi match nirangira gutya biri buze kuba ngombwa yuko ikipe ya APR iri buze kubisigayeho amanota atari makeya. uko aka kanya ndakubwira ko mu gihe bakiri gukina gutya bari live, ikipe ya Hilal iri ku mwanya wa mbere n'amanota 52, ikaba irusha amanota 3 ikipe ya APR. gutya ifite n'inota rimwe. yego ikipe y'amagaju kaba kipe arashira. Amagaju na 16 mu makipe 18, irarusha Muhanga rimwe ikarusha Rutsiro abiri, ariko ubwo nabwo iryo rimwe iri kurusha Muhanga nuko biri live ifite inota rimwe. ubwo rero turibaza amagaju ari tayari kuza gusoza byibuze iki gice cya kabiri, byibuze bakomeje kumaintaininga inota rimwe. nibyo tutitegereje nyine kuza kureba muri iki gice cya kabiri cy'umukino. tukiri kubana nyine n'abavandimwe bo muri The Quick Vision Lab, aho nkubwira neza yuko ariho hantu honyine ufiteho kuba wagana kugira ngo ibirori byawe bagende babikavaringa mu buryo bugiye butandukanye. ibirori byawe bitandukanye
yaba graduation, yaba anniversary, ubukwe, konseri z'ibitaramo zigiye zinyuranye, shooting z'abahanzi bifuza gukora nyine indirimbo bazikorera amashusho, insengero zitandukanye zifite ibitekerezo byo kuba bakora streaming y'ibitaramo, abifuza kuba ibirori byabo byakamerwa mu buryo bwa live cyangwa mu buryo bwo gusevinga, abafite inama, abafite ibiriyo bifuza yuko bifatwa neza cyane, barahamagara numero yoroshye cyane 0785812724. Ikindi muri The Quick Fix Limited ni hano honyine bagufitiye ibikoresho bya electronique byiza, bakaba bagufitiye na service zo kuba bakwita ku mashini yawe ifite ikibazo icyo ari cyo cyose, yaba ushaka accessories zitandukanye, abashaka gukora data recovery, imashini yawe yakrakinze cyangwa screen yagize ikibazo, abashaka battery z'imashini nyine mu gihe ufite yagiye yangirika cyangwa itakiramye umuriro, ushaka guhangana n'ibibazo bya virusi zaje mu mashini yawe, touch screen y'imashini yawe yatangiye kugira ikibazo, nahangaha honyine bagufasha. Mashini yawe ifite ibibazo bya connection, gana kwa Bakuza kuri ground floor muri room ya 5. Niba wahayoboye cyangwa ushaka kubaza nko ku biciro, uramagara 07844375 ubundi muri The Quick Fix Limited turukubwira yuko rwose ngo aho bitagishoboka ku bandi batekinisiye cyangwa mu yandi maduka ariho hantu twebwe duhera twinjira mu kibazo cyawe. Ikindi nuko muri The Quick Fix Limited apari ya ibikoresho bya electronique bitandukanye, tunakugira inama yo y'igikoresho cya electronique wagura kugira ngo ugende urwana n'ibibazo bitandukanye ushobora kugenda uhura nabyo. Ayivaniraki Amagaju birashoboka ko yatsindiye match ugereranyije na Hilal wabonye i Rubavu niyo wabonye mu Bugesera. Mu kibuga nta kiba kidashoboka ariko biragoye. Kuri squad y'abakinnyi, karite z'abakinnyi n'iki biragoye ariko tubimeze bite? Nibyo nakubwiraga, biragoye ariko birashoboka. Mu kibuga nta kiba kidashoboka. Ugiye kureba uko abakinnyi bahagaze ku makipe yose n'iki, ntago wahita uvuga ngo ntibishoboka, ariko ayenda facteur chance mu kibuga ibamo. Amagaju kuba yabonye icyo gitego kimwe bishobora ko n'ikindi yakibona, ntago zamu barifungishije bloke z'amasima n'amatafari, birashoboka ko kindi cyajyamo. Nyine ureba amahirwe ari yo kuba ikipe yatsinda ukabona ni make, ariko biba bishoboka. So Amagaju gutsinda umukino birashoboka, Hilal nawe birashoboka, ahubwo no gutegereza ngo wabonye amahirwe yabyaje umusaruro tukareba uri butsinde. Yego, Hilal se ikwiye kwigira iki kuba ishobora gutsinda match yo mu Rutsiro, kina na Rutsiro bitego biri kuri kimwe, ariko igatsinda iturutse inyuma, igasufura ku kipe ya Bugesera ikarangira icyuya 3 ariko yasufuye. No ku Magaju ukaba twabigarukagaho, batangiye batsinda ariko nyuma baza gusa naho basubira inyuma kugeza ubwo bisanze bishyuwe n'igitego. Hilal ntikwiye kuba yatekereza ku zindi solution cyane ko tubona muri championnat basa naho imbaraga zigenda zisanisha n'iz'amakipe yo mu Rwanda. Erega ntago umutoza nawe yakanga gutsinda kandi agatsinda komveka. Ari turi kuvuga ubaka kanya yavuyemo muri CAF Champions League, amya ko ari nabyo byamanuye morale yabo nyine igasubira hasi.
bafite abakinnyi nubwo atari benshi ariko ntibahari nyine ntibahari of course. ari yego kuba ifite iryo somo ryo ko nyine yashaka uburyo yabona amanota ariko biragoye n'ubundi nyine biri kwigora kuko urabona ko nyine gutsinda bigoye kandi ubona ko nyine bagerageje no gukoresha abakinnyi babo cyane. sinzi rero ngo ikibazo kiri ariko nyine niyo spirit yabo basa naho baba nyine mu mutwe bisa naho byasubiye inyuma nyine gutsinda. Yego ubwo icyo twabwira abantu nyine nuko ibitekerezo byabo turakomeza kugenda tubyakira binyuze nyine mu buryo bugiye bitandukanye. Ndakubwira yuko kuri YouTube icyo tugusaba kiba cyoroshye cyane no gukanda kuri subscribe, kandi ikindi nuko niba uri kujya kwandika igitekerezo cyawe kuri YouTube bikanga, ikibazo ni wowe si twewe. Ikibazo nuko utarakanda kuri subscribe. Uburyo twe dukoresha nuko umuntu utarakanze subscribe ataduha igitekerezo ngo bikunde. Kanda kuri subscribe kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Ubwo ibitekerezo byanyu ndagenda mbyakira abagurirwa Jean Dadiata amagaju yacu Imana izadufashe ntazamanuke. Ndayisaba Emmanuel ati ariko APR izakina ryari? APR izakina muri weekend n'ikipe ya Etincelle. No. Etincelle hari ubwo ni AS Muhanga. Etincelle ubwo ni weekend itaha nyuma yuko tuzaba tuvuye mu cyumweru cy'icyunamo. Ubwo mugende mudu ibitekerezo byanyu tugende tubisoma cyane gatanu ku kandi. Ubwo rero turagenda rwose tubakira kuri benchi. Dusabe Jean Claude Nyakagezi ni nawe kapiteni w'ikipe y'amagaju. Nekereza ko ashobora kuba yaza akagira icyatwa kosora mu kibuga cy'ikipe y'amagaju. Sebagenzi Cyril nawe ajya akina rimwe na rimwe muri Mediane. Martin mushyashya, Bwebing Mark nawe ni mushyashya. Kalala Dirowe nawe hari uburyo ajya agerageza. Emmanuel nawe ni umwe mu bakinnyi utapfa kururinga out. Ubwo na Junior Kowe nawe n'umukinnyi mushyashya natse ushobora kuza nawe akagira ibyo ahindura. Ubwo naye kubijyanye n'ibyo nyine abasore b'amagaju bashobora kuza guturuka kuri bench bashobora kuza nyine bagakora. Ku kijyanye na El Hilal Yasiri Aryad kongeraho abavandimwe bitwa ba Kamaraidin, Ousmane Diouf n'umudefanseri, El Hadji Medik Kane. Ahubwo ngiye nekereza ko ari we wakabaye atekerezwaho cyane ko mbona Mediane ikipe y'amagaju irasa naho iri kuganza cyane ikipe ya El Hilal, kuko imipira El Hilal iri gufata yose mu kibuga hagati iri guhita bayitwara. Ikindi umwe nekereza Kane score ku 10 ashobora gutanga umusaruro. Impamvu ni imwe nuko ikipe ya El Hilal kuba iri gukinisha Sande Adetunji Damirare ku ruhande mbona bitari bubaho umusaruro ugereranyije nuko wakabaye uwitega mu gihe hariyo umwe hagati ya nyine ya Captain Abdelrahman ndetse na Sande Damirare Adetunji. Umwe wakina 9 wenda Akretempa gakina 10 cyangwa Akretempa kavamo bakazanamo kandi skora gakina 10 ubwo Akretempa kavanamo n'undi muvandimwe. Nekereza ko ari byo byatanga umusaruro ungereranyije nyine n'uburyo ikipe y'amagaju iri gukina. Ubwo umutoza Aurelien Rogankov nawe afite byinshi nyine ari buze kugenda ahindura. Ikindi nuko ku ikipe y'amagaju mihigo ni yose baravuga bati nta kongera kurya ibitego 8 ntaho nigeze ntoza bansinze ibitego 8. Ubwo ni umutoza nyine w'ikipe y'amagaju yitwa Segir Hamdi, ni umutoza ngo w'umubirigi, ariko uyu mubirigi akaba akomoka na hariya mu gihugu cya Tunisia. Umutoza w'umubirigi ukomoka no mu gihugu cya Tunisia. Ubwo rero turakomeza kugenda twakira ibitekerezo byanyu muri comment kugira ngo ibintu byose bigende bibene neza cyane. Ese Ivan
abareyo bo mu nzove abariho bigiriye mu nzove kureba umutoza reka umutoza bagiye kumwirebera. hari ingingo Francis Christian Mbaye Hey. nawe urabibona nka benshi ko hari icyo agiye gufasha Reyo ariko Kiyovu ikazabihomberamo nk'umwe mu bantu nzi Kiyovu bayizi bya nyabyo. Kiyovu yabihomberamo kuba hari ingingo yagiye muri Reyo. Kiyovu turahombye kuko Kiyovu niyo kipe yanjye mfana. Turahombye umutoza mwiza of course, umutoza wagerageje travail ukabona ko bigenda ariko nta kundi nyine ku bijyanye no mu nzove hari byinshi agiye kubafasha izo travail z'abakinnyi uko nyine bagiye uburyo afasha abakinnyi bakabakura kuri karite imwe akabashyira ku yindi. So Reyo ibonye umutoza, icyo kintu navuga cyane. Ubwo rero twongeye tubaha ikaze kuri stade Kamena hari gukinira ikipe y'Amagaju yakiriyemo ikipe ya El Hilal. Igice cya mbere cyarangiye ari igitego 1-1, igitego cya Salah Redin kishyuwe na Rwema Amza. Ndakwibutsa ko tumanukanye na The Quick Fix Limited, tumanukanye na The Quick Vision Lab, Pasi Govinda, ndakira Ivan Lucky mu gice cya kabiri kugira ngo atugezeho match 5-5. Ivan ndakwakiriye kuri stade Kamena ujyane na match 5-5. Urakoze cyane, minota 45 kabisa, amasegonda y'igice cya kabiri amaze kuba 40. Twizere ko mumeze neza rero, tugarukanye neza cyane 5 ku kandi. Umupira ufitwe na Mustafa Mohamed, muzamu w'ikipe ya Al Hilal. Abadushyiramo bed ariko cyane bedi rwose iri kurusunika nta irimo ugira ngo nibe wagira ngo uri mu bukwe ni ibibazo cyane. Attention, reka turebe hariya ariko abasore ba Hilal bakora amakosa cyane. Ati muterekaho uwo bita Twizeyimana Innocent mwamukoreye akosa cyane. Gusa rigiye guhanwa n'uwo bita Iradukunda Daniel cyane. Minota 46 amasegonda ni 25 cyane kabisa. Daniel yayizamuye cyane ndende cross ari. Attention imbere y'izamu rya Hilal. Attention bashyira ku mutwe ari ku muzamu Mustafa atawufata neza, yawushugunye imbere Mustafa Mohamed. Bakuraho neza cyane abasore bari bamagaje bakina neza, awushugunye imbere cyane bamwitane ni Matumona Wakonda. Hariya bati mutereka umupira mu defense ndamwemera cyane. Arenze imbere Abdul Matumona Wakonda Adel Kongomani azi gukina cyane. Bira arawumva cyane kabisa abagenda. Attention, reka turebe hariya Karishuma asubiza umupira inyuma kwande ku muzamu Mustafa afite umupira hariya ati murihe mbahe banze kuza cuma agapira imbere gato Mustafa yabonye ahantu ageze ikibuga hagati. Mustafa ndi banze kuza nyine. Reba Mustafa yerenga hano hino urebe Karishuma uruguru. Attention, umuhaye neza Mohamed Ahmed Eleng, umupira ukiniye neza cyane bamutereka hasi. Umusifuzi ati twikomereze. Attention, Hilal bazamuka neza cyane ariko Shabani Salomon wari ugerageje kuzamuka biranga. Muri The Quick Vision Lab bimeze bitariya. The Quick Vision Lab niho hantu honyine bafite kamera zifite ubushobozi bwo kugufurimira ibintu byawe bikakomeza bikasa nk'uko bisanzwe biri mu buzima busanzwe. Yego, ubukwe, ibirori bitandukanye, ikiriyo, inama, abashaka ko tubakavaringira ibirori bitandukanye cyangwa ibitaramo byo mu rusengero, abashaka ko ibitaramo byabo bitandukanye by'abahanzi tubifrima. yego, abashaka ko tubakorera video shoot z'indirimbo zabo, bose turabaramutsa cyane ndetse tukanaba tera inkunga yo kubafatira ibirori byabo ariko mu buryo bwiza cyane bwujuje ubuziranenge. Kuri 0785812764 niho hantu honyine yego bishoboka ko waduhamagara ukabona ibyo dutanga, serivisi dutanga mu buryo bwuzuye nta nimwe ivuyeho.
ibiciro ni nk'ubuntu. cyane ibiciro ni kabisa nk'ubuntu cyane. n'ubundi kandi serivisi inoze cyane ntubaze. serivisi inoze kabisa. Eh, atansiyo ari Hilal barawurenza no kurengura n'amagasho cyane ntiyandekura Florier ati mwiriwe neza abantu banjye ndabemera kabisa natwe turakwemera. ubwo rero si The Quick Vision Lab turi kumwe gusa, turi kumwe na The Quick Fix Limited. ducuruza imashini twikurira ku ruganda nyirizina zituruka ku ruganda originale. yego ibiciro ni oviyo ni zeru. ikindi si ukuba tuzicuruza gusa, ushobora kuba warakoze ikosa tutagushinja ryo kutamenya muri The Quick Fix Limited ngo bari uza kugurira imashini nziza ukaba warayiguriye ahandi igapfa kuko nyine itari original. iyo ipfuye rero ikosa wongera gukora ni rimwe, ni ukuyikoresha nanone ahantu hatari ahanyaho. ahantu hanyaho ho kuyikoresha ni ahangaha muri The Quick Fix Limited. tugufitiye accessories zitandukanye, tugufitiye batiri z'imashini, tukaba tugufitiye ikijyanye no kurikavaringa data zawe, screen z'ubwoko bwose turazikora, ndetse iyo zagize ikibazo nyine niho hantu tuzikwitiraho. ikindi ndakwibutsa neza yuko imashini yawe iramutse iri kugenda gahoro nta handi hantu wayikoresha usibye muri The Quick Fix Limited. kwamakuza muri ground floor muri room ya 5 tuba twita ku mashini yawe ibintu byose bimera neza cyane. ikindi ndakubwira neza nuko 07844375 ariho wadofortera ubundi ibintu bikagenda bimera neza cyane kabisa. Magaju baracyakomeza kugenda bayarerega ibibazo bitandukanye. Mohamed avunitse ko byaba ari ibibazo. Mohamed Ahmed Renk defenseur mwiza cyane. defenseur ni mwiza pe. Ye nkunda uburyo akina. uburyo akina Mustafa Karishum niwe nkunda. nanjye nkunda uyu mutaramu rwose. APR izakina ryari? mubwira APR izakina ryari? icyo ushaka iki usetse zakina muri weekend ikina na AS Muhanga ya Karikeza. Attention reka turebe hari abakoze amakosa abasore kipari hari amagaju shot ari ku mupira ucanze gatozamu kabisa. mutoza w'ikipe y'amagaju ari kubatuka cyane. ese wabakorera iki kintu? ababona nyine ibikoresho bitandukanye by'abasitari nta handi babikoresha. kareka imashini bazigurira muri The Quick Fix Limited cyane kabisa. iyo yapfuye nihayiza. ubwo rero wowe utaratangira kuzana imashini yawe muri The Quick Fix Limited cyangwa ari irara ry'igitego cya uyizane tuyikore. ari irara ry'igitego cya kabiri ko bari kurusha umupira bari kuyataka cyane. Attention reka turebe ariko basaba amagaju bagerageza uburyo bwinshi bushoboka ariko umupira wisangira Mohamed Mustafa umuzamu kabisa avuga ati bimeze bite cyane. abona nyenjejeho cyane cyane ariko nta Diane musuze cyane. muduhe ibitekerezo byanyu Mbita Sane Damirara de Tunji wakumubona uti ibitekerezo byanyu munyuze muri comment. niba uri kujya kwandika bikanga nuko utarakanda subscribe. nose ko umupira uri ku izamu rya Hilal buri kanya. kandi nakubwiye ngo Hilal isigaye ikina nk'amakipe yo mu Rwanda n'ubundi. birakaze. Mustafa ajugunya umupira imbere. Attention shakisha hariya
bakina neza cyane amagaju araporoteza Rwema Musa atansiyo baramutwara atansiyo imbere zamu cross ariko mana yanjye akora bindu bya ovyo hariya umupira utera hejuru asubira yaratekereza ibiki ngaho